Ariko buriya pasiteri ko atari kuza ngo akingure urusengero, arimo aribaza ko dusengera kuri we se? Ariko se buriya ko mbona n'abantu bari buze gusenga batari kuza, barimo baribaza iki buriya? No! No! Ye mwarimu, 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 perezida wa korali, komera, komera. Komera cyane ihire. Komera cyane. Komera, komera, komera. Mukomere, mukomere. Komera, komera cyane. Muraho, muraho, muraho cyane. Amakuru y'iminsi ha? Ni meza pe. Sinzi rwose. Noneho ko mbona muze muri babiri se, abandi bagiye hera? Rwose, bose, bose. Ku buryo barwariye rimwe? Natwe tuyobe. Ntabwo rero igiterane cyacu cyagenderaho nubwo turi bakeya, tugiye komera tugikore uko tungana. Oh my God. Abanze adusengera, dusabire Imana umugisha. Mana rero, Mana, turagushimye, turagushimye. Oh my God, Kuba cyane. bro. Hell no, man. What the fuck, man? Get your ass on, boy. Boy, you get your goddamn ugly ass. Mureka akaririmbo ka 201 kugira ngo ibintu bigende neza, mu gihe rero turi bubone uko dutanga ituro. Ni igitangaza, ni igitangaza. What did he say, Silver Popeye? Noneho reka twicare tugire akantu kamwe mbabaza dukora. Noneho rero nimunyihanganireho kanzunyi, ngiye kubanza nkemura akantu hano imbere, sawa? Buriya ruba rugiye he tudakemuye ibyatuzanye? Nanjye man, ntukambaze, nanjye ntabwo mba mbizi. Ko pasiteri abantu batuye akagera aho agura imodoka, kuki igihe bataza ngo bature nanjye nigurire igare, nkaba mbona bari kuza ari babiri?